Iyi jezi mubona yikaraga gutya, abantu babanze bayirebe, barebe imbere. Souvenir, ongera uyitangire. Barebe imbere, barebe ku mpande, barebe amaboko, barebe inyuma, barebe jezi ikipe ya Rayon Sport izakinisha kuri uyu wa gatanu ubwo bazaba bahura n'ikipe ya Kiyovu Sport. Yagezeho ya Banza Rayon. urebe jezi ahangaha, Rayon Sport. Iyi jezi narababwiye ngo ubudodo, umwenda ikozemo, iyi jezi mubona yikaraga gutya, abantu babanze bayirebe, barebe imbere. Souvenir, ongera uyitangire. Barebe imbere, barebe ku mpande, barebe amaboko, barebe inyuma, barebe jezi ikipe ya Rayon Sport izakinisha kuri uyu wa gatanu ubwo bazaba bahura n'ikipe ya Kiyovu Sport. Bahera imbere, barebe uburyo jezi igenda yikaraga. Iyi ni design, iyi ni ya Onana. Urabona namba 10 gongoni, niyo jezi nshya ya Rayon Sport. Jezi zageze mu Rwanda ni jezi nakubwiye ngo igitambaro ikozemo, ubudodo, iyo imvura iguye ihita ikamya. Ntabwo ari ya jezi iremerera umukinnyi ukajya kubona ukabona cyabaye nk'ikiringiti. Umuntu wabimbwiye rwose, wampaye aya makuru, yarambwiye ati: "Ntabwo ibi ndi kukubwira ari ukukwiyemeraho cyangwa se ari amakabya nkuru." Kuri YouTube channel murebe imyenda jezi mishya. Nta kindi gihe Rayon Sport yigeze yambara jezi qualité yayo. Reba uburyo igenda yikaraga akazuba, wayibonye uburyo jezi igenda Avuga ati yikaraga neza. Qualité y'iyi jezi nta kindi gihe Rayon Sport yigeze yambara Jimmy jezi. Adinani yayikoze neza akazuba. Ariko amaboko Imvura yayo iguye. Amaboko yayo nabonye ari meza cyane kurusha. Meza cyane. Amaboko yayo. Ati imvura iyo iguye, ubudodo ihita ikamura ku kanya, igahita yongera igafuhera ubushyuhe. Ubundi jezi ku isi kazuba ziba zifite ubwoko butatu. Hari qualité ya mbere, hakaba ikurikiye, hakaba na tuno bita ngo ni uduceri dusanzwe, donc zino zitari OG 100%. Iyi ya Rayon ni namba uno, ni number one. Abantu murebe kuri YouTube channel murayibona. Ni ukuvuga ngo Rayon Sport yagiranye No, amasezerano, uruganda rwo rwagiranye amasezerano n'umufatanyabikorwa bita Jaco wambika Rayon. Si Rayon Sport, ni Skol ibikora. Niyo mpamvu commande bayikora igatinda, kubera ko baba bategereje ko imyambaro igomba kuza iri ku rundi rwego. So kuri YouTube channel murabona jezi. Iyi ni iyihe tima? Iyi ngiyi y'umuhondo n'umukara. Iyi Iyi si ni umuzamu. goalkeeper se? Iyi ni iya goalkeeper. Mufite home and away. Mu kanya ndaje mbanagemo umweru noneho. Oya, abantu barimo baravuga ngo amazina, ngo batubeshye amazina, bayandikira inaha. Amazina aranditse. Amazina yandikira inanga, bayandikira Iyi ni inaha. uvuga ngo ni design. Iyi ni design ya jezi. Niyo mpamvu ubona Amazina azaba ariho. uburyo iri kwikaraga gutya. Iyi ni indi ya goalkeeper, iyi ya orange. Kuri YouTube channel ibyo turi kuvuga, abantu munyarukira Radio na TV 10 muyirebe. Banakora Hanyuma subscribe. umuntu akore subscribe kugira ngo mujye mureba ibiganiro bitandukanye, amakuru bigezweho. Abareyo mutwumva n'abandi bifuza kureba umwambaro mushya wa Rayon Sport, benshi bari bategerezanyije amatsiko, kuri Ngira ngo YouTube channel ngiyi yacu home bayirebe. rero sasa Iyi niyo barayibona. home. Iyi niyo home y'ubururu, amaboko y'umweru. Kazungu, iyi ni nziza. Nimero 10 yarya ni Rene Onana. Hano handitse Rayon Sport FC hazandikwa Leandre Onana, L akadomo Onana. Abantu babirebe murabibona. Iryazo ni nziza rwose. Urabibona ku maso ko imyenda ari myiza. Ikibazo, aho igurishwa izaba ihari myinshi? Ko ari cyo Imyenda izaba kwibaza. ihari. Skol Bitari bya bindi byo Bakora kubona shop, commande. bitari bya bindi Rayon Sport ijya gukina ngo abantu Skol ikora ku kuko commande. hari ibintu Skol byacitse ikora commande. Hari ibintu byacitse Tanzania muri Simba na Yanga. Ibyo ni ngo Simba yakinnye, ngo umuntu ngo arazambaye umutuku, ngo Yanga ngo arazambaye umuhondo. Oya, azambaye ijazi. Bivuze ngo zizaba imyenda Ushimire kandi ngo ikaze ukomeje gukurikira ibiganiro byacu bitandukanye bitambuka hano kuri Izayi TV. Uyu munsi rero nagarutse, ngarukanye na siporo. Nk'uko rero tumaze iminsi tubibona, Kiyovu Sport ihiga ikubita agatoki ku kandi, ati Rayon Sport niwe mukeba wacu, ati twe gutsinda Rayon Sport ni nko gutwara Champions League. Noneho rero Kiyovu yakoze agashya ubwo yitegura umukino uzayihuza na Rayon Sport ku itariki 11. kuri stade ya Kigali saa 12 z'umugoroba, ubwo Rayon Sports yashyiraga hanze imyenda izakoresha kuri uriya munsi nk'uko tumaze kubibona. Kiyovu Sports nayo rero yakoze hirya no hino, ikora ibishoboka byose, iragenda ihanika ibiciro abantu bazinjiriraho kuri uriya mukino ku munsi wa gatanu. Ku munsi wa gatanu ku itariki 11 saa 12 kuri stade ya Kigali. Nibwo bwa mbere mu mateka ya Kiyovu Sports kuva yabaho yishyuje ariya mafaranga. Ese ni ukubera iki? Turabizi neza ko Kiyovu Sports nta bafana igira. Ese irabona ariya mafaranga ishaka gukama mu bareyo izayakama igakuramo koko n'intsinzi, cyangwa se bizarangira itwaye amafaranga Rayon Sports nayo yegukane 3, nk'uko twabimenyereye ko muri iyi minsi intego ya Rayon Sports ni ukuza gusarura 3. Nk'uko rero Kiyovu Sports yabitangaje kuri Twitter yayo, yatangaje ko ahasanzwe hadatwikiriye hahandi kwa Seburengo ni 5000. Uko rero mubibona ahasanzwe hahandi dusanzwe tuvuga hamwe hadatwikiriye ni 5000, ahatwikiriye ni 10000, VIP ni 25,000. Yewe noneho bakoze n'agashya katarabaho, VIP bayigira itike y'50,000 nk'uko mubibona. Ese mama Kiyovu Sports izacyura amafaranga itware n'amanota 3? Reka nkurarikire kuzakurikirana uyu mukino. Izayi TV izahababera uko match izatangira kugeza igihe irangiriye. Ndakwinginze ngo ntuzabure kuri kamera za Izayi TV kuwa gatanu saa 12 kuri stade ya Kigali i Nyamirambo.